Of course, according to the family, bagerageje kumufasha sibyo nk'umwana nyine cyane nk'umwana w'imfubyi utarufite wenda ababyeyi or something. Umuryango ugerageza kumufasha ariko ntabwo ari ubwa mbere cyangwa se si n'ubwa nyuma radiyo wa mbere cyangwa wa nyuma ushobora wenda ku of course ni umwana that's one thing ushobora kuba wenda ya like to go astray wenda nagende kumabwiriza y'umuryango n'ibiki byose nta gikuba rero cyacitse ahubwo what next ni ukuvuga ngo we yagerageza ahubwo sibyo kuko afite umuryango mu by'ukuri urumva kandi ndakeka ko umuryango w'umukunda kandi nawe uri umuryango ariyo mahitamo kandi nawe uri umuryango we ngafite umuryango nibyo mvuga nyine nibyo mvuga ashobora kuba ariyo mahitamo yafashe sibyo ariko ayo mahitamo akaba atari amahitamo meza akaba atari amahitamo kuko kubaho uri wenyine ufite umuryango ntabwo ari byiza pe kuko she's growing up ejo azabyara abana sibyo azagira umuryango ntabwo rero azabaho wenyine abana be bazamubaza ese don't we have aunties don't we have uncles none Beri urabwirumva ibi byose turimo turavuga ni imbere y'abanyarwanda sibyo koko mana uri live ya ndi live we emosiyo zo kurira buri kanya ariko arira nka wa muhungu we urumva nyine ni famiye urumva nanjye utandiza oya ni herediteri ni ibintu biri herediteri ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV unawa muhungu w'abanyarwanda Jay Squeeze wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda kazi ngira ngo murabibona ndi kumwe n'umuhungu wanjye bamwita Patrick the Entertainer as we proceed to give you a tune ariko akazi na kawe kake ubukibagiwe niwe wacu kweri toto gusigaye ufite abari banyarugenye ngo bari yabati nawundi ni mutuyobye mu buryo bukomeye cyane agaweko gafanta kandi ariko Patrick akakana hano kameze neza cyane bakita kengetse ariko nawe ni mugoro wari agafuwe nakavovoye nabandi mu kirere ta bmjizo afite amafaranga jiriye ni umukire jiriye ni sawa cyane umukire we n'utungura mu akandi n'umukameramani wa mbere mu gihugu oya ni wa mbere ba medisare baricaye bariga ni umwe mu baje banutungura umujene ujana Kigali we ni umudiaspora n'agaturutse hanze ari muri ba diaspora nakubwira yego nutungura umuntu agahita asiga inote y'ijana aho ngaho mutari mwabipanze yarahaciye agenda umuntu ntabwo aba ari sikamuke urumva rero urumva nk'uwo muntu ndimo natura umubi w'agafi hari abandi bakire bari inaha i Kigali nshaka guhuza nabo Patrick oya ubwo ngubwo sindabamenya hari umuhungu wanjye bita ba ok guturuka ahantu bita muri Ohio afite amafaranga cyane aturutse hanze ntabwo ari diaspora ni gake akazana undi mukire twongere tumusuhuza mwita Lily Vaga agabaturutse muri state bita Michigan ejo bundi aherutse baraza muri sama ejo bundi no aherutse no kugira ubukwe mu minsi ibiri ishize nawe umusuhuze cyane umubwire ko urumva abantu bari Michigan tuba tugomba kubasuhuza ariko tumaze kugira abantu badukurikira umunsi ku wundi bari mu bihugu bitandukanye za Canada bajire abo tubasuhuze Bajire afite ibikorwa arimo gukora niyo mpamvu ubona nyine hari igihembwe ikarita yawe adashyiraho ari bityo ni ukuvuga ngo ibyacu ntibijya bitinda dutangira dusuhuza kugira ngo twinjiremo neza tumeze nk'abatambura intera abazi abandi bakubita imirishyo kumva kugira ngo ibi bimeze neza hari ukuntu bategura ingoma mu gitondo ari ukuntu abamotari mu gitondo babanza gushitura moto agahereka gake gake kabifata amavuta agahita yinjira mu muriro ubwo nicyo tuba tubanje gukora akaba ari akaciyemo kugira ngo ku munsi w'ejo mu masaha ya nimugoroba yego tuba turimo turarya agafi hano ndibuka twe tutajya dukunda ibinyamatiko ariko tuyajyamo cyane habaye icyo bita live kuri Instagram yari abantu bagera mu 1,000,000 ni ubwa mbere nari mbonye umuntu nka Jihad agira abantu bangana kuriya udafite abantu benshi bamukurikira yego ariko Jihad yakoze live njyewe buriya Patrick kubera ko ntabwo mu bintu by'amatiku cyane ko njyajyamo ajya biba ngombwa ndarya biba ngombwa cyane iyo umuntu ashatse kuyakuzanamo
Yego. Umuntu bita Jihadi azakoza kuvuga ko ngo yaje kuba umuvugizi wa mukobwa wacu bita Jackie. Inshuti yacu. Jackie ni umwe mu bakobwa nkunda cyane kandi nawe arakandara gukunda. Uretse wenda bo wenda bajya kushyiramo utuntu two guteranya. Igihe kiragera ariko wenda akaza utuntu tutari twiza n'ibiki byose ariko Jackie ni umukobwa wanjye kandi bivuze imbere ya kamera. Ndamukunda cyane nari mugoroba buriya namwiyamye ndamubwira nti ntuzongere kumvugisha ariko nagiraga ngo nibura basi yongere yumve yitekerezeho wenda ku byo bayakoze bitari byiza sibyo Jackie ejo twagiranye ikiganiro yego hamwe nawe urabyibuka ndabyibuka cyane tuza kuza kuganira kuri ku mubyeyi wa Jackie ngiye niko navuga kuko Jackie avuga ko nta babyeyi afite cyangwa se atanabigeze ariko hari umubyeyi wakomeje kumuba hafi uyu mubyeyi yatuye mu gihugu cya Canada bamwita Jeanette Gisetsa igisetsa Jeanette wagiye umufasha mu bihe bitandukanye yes nubwo Jackie watabyemera Jackie ntagabyemera ko ni umukobwa wanjye so ni ukuvuga ngo uyu mubyeyi Jeanette Gisetsa utuye mu gihugu cya Canada yagerageje kuba yafasha Jackie mu buryo bushoboka bwose akiri umwana ariko Jackie nawe biza kuza kugera igihe atangiye kuba mukuru mukuntu arakubagana yego amaze gutangira gukubagana imihanda ya hano ukuntu yari iteye hari iyo umuntu yumva ko umaze kugafata igahita kunyererana so abantu bose rero ukagira gute ntubahe ntugira gute Jeanette nk'umubyeyi amera nk'umuntu wikuyemo ariko atamwanze atagize gute ariko akunda umwana kunanira yego noneho nawe biza kugeraho ngaho amera nkaho avuze imvugo itari nziza wenda Jackie atigeze yakira neza ariko aracyari umubyeyi rwose urabona nima ya najariya kuri Instagram kuza kuvuga nukubera umutima wa kibyeyi utuma wenda yaza kuri Instagram akongera kuvuga kuri uwo mwana yesa akongera kuvuga kuri uwo mwana ubundi nge Jackie muzi ku mazina ya Sharoni usana se tugatubyarya usana se nubase mbaru wase mbaru usana se Sharoni munyine mwene wabo nabandi naba Jeanette icyaje kuntungura cyane nuko Jackie ashobora kuba afite icyapfana na The Ben yego oya yes oya nacyo ni ukuri ku Imana oya nacyo buretse gato nacyo buretse gato ni ukuvuga ngo Belinda uramuzi mushicho The Ben ndamuzi Belinda umwe ugikora ibiganiro ndamuzi Belinda yamamagaye arambwira ngo yita Jeanette igisetsa anti nibari anti reka muhamagare nta kibazo yes ukuri kugomba kujya hano ubaho ufitanye isano na Jackie na The Ben wenda The Ben ntabwo yarabizi ariko reka wenda mpamagare nka Belinda sibyo yee hamagara Belinda ndetse mpamagare nka Belinda wumva ko njire yese mpamagara akibona ikiganiro akibara kubona space inako live irimo irakorwa yese mpamagara direct arambwa ati woka byarawe Jackie nako Jeanette ni sister n'ibyo byose ubwo ndamaze ndamaze Jackie we bimeze bitati Jackie niba Jeanette ari mwene wabona Jackie ni mwene wacu so urumva rero Patrick abantu benshi cyane wenda ukunze kutubona turimo turakora ibiganiro tubikorana na Jackie bakagira ngo wenda ngo hari indi nyungu runaka cyangwa se iki n'iki oya twe nta yindi nyungu tubifitemo ahubwo nuko tuba tugira ngo nimbura abakuru badukuriye badufashe tugororane cyane sibyo yego nk'ubu yewe abantu bose bari bazi gasuku bari bamuzi gasuku ngo utukana yego ariko byarahindutse nari ibiraho ngenda gake ariko urumvise bari bakugororoka iyo wanze kugororoka barakugorora yego nicyo ri bibereyeho ejo none ikintu cyantunguye cyane nuko none uyu muvandimwe mutinganye nako uyu muvandimwe Jihadi ariko gari gatse kagucitse gari kandi ndo nakarangije nuko none umuvandimwe ngo ni Jihadi akora live akajya avuga ngo nge naramubwiye ngo ngorana nari niko yavuze uko niko yavuze waramubwiye ngo ukorana ngo naramubwiye ngo nkorana na Ribo ibyo ntibigize icyaha se kurumva ari binini urumukuntu ari igihe umuntu abura ibyo avuga ukavuga ati ariko ni ibiro bintu ndamuka mbigitanze by'ikibazo muri iminsi ni content ngo nkabitanga nibwo byashobora kugira uburemere uri kumva reka nze kubwiza ukuri ibi ni wenda mbivuge turareba hano Patrick gerageza ubeseriye yego gerageza ubeseriye baseriye yego ubaye seriye kwagi so kimwe mu bintu udashobora gukina nabyo ku isi yose si hano mu Rwanda gusa yego
nukuba wakwitirira inzego z'umutekano ni cyaje hanwa n'amategeko no kwitirira izindi nzego zarizo zose cyane kosa ni kosa rikomeye cyane cyane kabisa ikindi kandi nagira ngo ntanga ubutumwa cameraman babara bino bintu bifate umuntu bita jihadi sinimara umuhungu cyangwa se umukobwa bitewe n'ubyo bitewe n'ubyo yitwaramo bitewe n'ubyo yitwaramo wabona kimwe nshaka kumuhereza umucyo nyamuneka jihadi mu gihe uvuga ibintu byawe yaba ari blague yaba ari ibintu biri serie n'ibiki byose ntugashake kugaragaza kuri murahangana n'ubuyobozi yaba chef w'umudugudu yabisibo yaba wirondo ntugagaragaze kuri murahangana n'ubuyobozi ikintu his excellence utihanganya te rero ikintu his excellence ahora garukaho buri munsi buri munsi inzego yishyirigeho sibyo yego iyo zibangamira ukabangamira n'abaturage n'abaturage be yego bro mpamenye neza ko bitakugwa amahoro cyane mpamenye neza ko bitakugwa amahoro ushobora kubangamira mu rusaku ushobora kubangamira mu byo ukora byawe ushobora kubangamira mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko sha wo kabyarawe ibintu bikubaho ni binini cyane aga twituri umuntu ashobora kwibaza ngo jihadi rero yabangamiye zo nzego ati nibyo ugiye kubabwira yes ukuntu jihadi abangamira zo nzego utangiye kujya ugenda ugafata live y'abantu igihumbi na ni benshi ukabagumura bano kugumura ukababeshya yego ngo runaka korana ariko urumva ni nzego yes Umuntu makano kitera bwo. Uri kuvuga ikintu bimeze. Ubona byumva. So tujye dukina, tujye dukina nabyo byose. Ariko gira utarenga. Ariko tugireho tugire imbibi tutagomba kurenga. Ibintu ni binini. Nge kuba jihad wende yamvuzeho ni mugoroba ni content bitamo n'icyo kuza kuvuga mu gitondo. Ariko nawe yabibonye? Yes, nacyo navuganye na DJ Brian mu gitondo. DJ Brian abura n'umwe mu bantu bigengesera cyane. Ariko DJ Brian ni afite n'ubwenge. Yes, nibyo nkubwiye. Numwe mu bakobwa bafite ubwenge. Numwe mu bacyane. Reka nyine mambo. Aza hana tarenga Brian ubona ko ni mu biganiro bye abafite ukuntu nyine ari muri system. Yes, nibyo nkubwira. DJ Brian twanagarira mu gitondo namwandi heko Brian tujye tugira blague zindi. Ariko wakongera kumuhamagara Brian. Duterane ubuse tugire gute. Brian wakongera kumuhamagara. Twavuye mu gitondo. Okay. Duterane ubuse tugire gute ariko buriya nitugera ku nzego shaka. Tugende mu gace. Tugire uko tugende. Buriya nshaka kuzasaba yewe uri kumva. Yego. Niba byadushobokera urubyiruko twongera tugasubirizwaho ingando. Inkumba. Bakajya bajya tukongera tukigishwa za kirazira. Yego. Birakwiye kandi bavuga itorero rikwiye kugaruka yes ndiko bakitse naho ryagiye ndavuga naho ryagiye ndavuga nyine noneho uburyo tujyayo buri kwiyongera ibihe byo kutujyanayo bikiyongera umugabo bita bamuri kiriyo yigeze kuvuga ngo bamuri cyo gese wigeze guca udapasi iyo no bamuri kigeze kuvuga akabona nagakunze cyane yigeze kuvuga ngo intore zari za kera ngo naho ubundi ngo haje umugabo ngo ahimba gitabe ngo aryite intore aho kantu karimo ubwenge bwinshi cyane Brian rero ufite ubwenge muganira ati iki Brian nawe yambwiye ati ni uwo jihad ni mba yavuze mwene ibyo aho ngaho bari marihuta cyane urumva jihad yewe ni umushuti wanjye ariko hari ukuntu nawe yagera aho ngaho akubutinganye ako kubuta umusore nyine kakazamo akarengera nyine akagira ibyo avuga ariko ku giti cyanjye ni ukuri kw'Imana ngewe jihadi ku giti cyanjye nta kibazo njya mugiraho kuko n'ibyo avuga urumva nk'umuntu utagira ubwenge kubera ko ibyo avuga nyine nta bwenge ba burimo nta kibazo habe na buke nta kibazo na kimwe bishobora nyine kukugiraho ariko noneho akantu ngewe ntigeze nkunda kandi mubwira ngo jihadi nta bwenge agira Patrick umuntu nka jihadi iyo yumva we na nka Isimi Noveline ni umwe mu bakobwa nkunda cyane ariko ntakunda ingeso ze ejo numvise noneho babwira Jackie ngo bamushakire passport bamujyane ngo aho Isimi Noveline akorera
agiye gukora iki agiye gutanga nawe ibyo yisi uragiye gukinira mekino y'urukoza soni yes ntago nabikunze biriya uretse kumumugari uretse kumumugari Jackie nawe niba ari bubasha kunyitaba urumva ariko ni ibintu bibi ntago nabamujyane mu Berlin aramugaye Berlin aramamugaye uretse gato ntago nabikunze Patrick nanye ndumva nabikunze ibyo bintu ngo Jackie ngo wowe ngo ngo byarakunaniye ngo noneho ngo dugushakire passport no irine na Jihad ni nawe mamujyane banabyemeje ubyo ari uburayi uretse gato mwaramutse Berlin ndi mu kiganiro ariko ngendeye ku byo byavuzwe nimugoroba muri za live kuri za Instagram byabaye ngombwa ko nkwibariza akantu gato umubyeyi bita Janet Canada si sister wawe harya ni sister wawe niki she's my cousin okay nyumva se nubwo ngo Jackie mufite umfana yes nonso ariko ngewe ntabwo muzi wowe ntago waruzi Jackie ya muzi kuri social media muzi kuri social media ariko nta kindi kintu ari muzo namenye yuko dufite icyo dupfana amaze nyine atangiye kuzajya yataka Janet so nibwo nabanje aba anko banje ndababaze se uyu mwana bimeze gute nibwo basobanuye but I didn't really know her namubonaga tubisanzwe none se Berlin kowe ko mko mbizi neza ko uri umwana ugira umutima mwiza n'ibiki byose wambabariye urikumva Jackie tukamufasha none numvise nimugoroba barimo barakrozinga iriya live ya Instagram bavuga ngo none ngo bagiye kumushakira passport ngo ajye gukina filime z'urukoza soni ko kuboka byarawe kandi se bagiye kubikora niko live by closings ubwo harimo uwitwa Jihad harimo uwitwa Isimbi Nobeline nabandi bose bari kuri ya live bavuze ko bagiye kumushakira passport akajya ngo gukina izo filime I don't think that would be the solution yo gufasha umuntu cyane umuntu ufite ikibazo kuri njyewe okay one se nayivuga gute urumva nimba of course according to the family bagerageje kumufasha sibyo nk'umwana nyine cyane nk'umwana w'imfubyi utarufite wenda ababyeyi or something umuryango ugerageza kumufasha ariko ntabwo ari ubwa mbere cyangwa se si n'ubwa nyuma ari ariwe wa mbere cyangwa wa nyuma ushobora wenda ku of course ni umwana that's one thing ushobora kuba wenda ya like to go astray wenda ntagende kumabwiriza y'umuryango n'ibiki byose nta gikuba rero cyacitse ahubwo what next ni ukuvuga ngo we yagerageza ahubwo sibyo kuko afite umuryango mu by'ukuri urumva kandi ndakeka ko umuryango w'umukunda kandi nawe uri umuryango ariyo mahitamo kandi nawe uri umuryango we ngafite umuryango nibyo mvuga nyine nibyo mvuga ashobora kuba ariyo mahitamo yafashe sibyo ariko ayo mahitamo akaba atari amahitamo meza akaba atari amahitamo kuko kubaho uri wenyine ufite umuryango ntabwo ari byiza pe kuko she's growing up ejo azabyara abana sibyo azagira umuryango ntabwo rero azabaho wenyine abana be bazamubaza ese don't we have aunties don't we have uncles none Berlin urabumva ibi byose turimo turavuga ni imbere y'abanyarwanda sibyo koko mana uri live ya ndi live nabikubwiye ngitangira kugira ngo wigengesere icyo nangiye kukwisabira waretse tugafatikanya twese Jackie tugakora ibishoboka urigomba tukareba n'ubundi ko yasubira mu rongo aracyari umwana ni umwana muto cyane none se mwaretse tugafatikanya Jackie aracyari umwana muto cyane birashoboka cyane urumva njyewe nta nubwo twari tuziranye like I told you I don't have her number ariko of course umuntu ngo we nimero ye nanjye nta kibazo yimbe I will try to talk to her gusa njyewe ntinya umuntu ushobora kunkomeretsa I will talk to her nimbona ari umuntu ushobora kumvikana agafatikanya n'abandi Jackie ukuntu ateye Jackie ukuntu ateye twese ajya dutukana mu gitondo yanyohereje voice urigomba arimo arandabura babyita ngo kurabura wenda we ntabwo wari uzi ntabwo ari byiza shiri ntabwo ari byiza nibyo nyine nkubwira
twese nta muntu atajya arabura arabyuka mu gitondo nyine biterwa n'ukuntu biterwa n'ukuntu yabyutse arakurabura urugumba ukuntu bimeze rero kuri Jack kwa kare umwana nyine urabyumva nyine ko yakurabuye noneho ikintu ukora umutwara gake nyine urumva bafite emosiyo zo kurira buri kaje ariko arira nka wa muhungu we urumva nyine ni famiye urumva nanjye utandiza oya ni hereditary ni ibintu biri hereditary beri mbabara tubonane sibyo mbabara tubonane na Jackie turi kumwe sibyo none tuganire face to face nge nabonye n'umwana mwiza ariko gusa nyine mu gitondo arabyuka akakurabura nabaye disappointed gusa urumva shari kankubwire reka tujye tuvugisha ukuri gufata nk'ubwo umuntu yaguhemukira bingana gute sibyo ariko kujya kuri kamera ukandagaza umuntu ukuruta noneho si noneho nubwo naba nta kintu mupfana sibyo sorry noneho umuntu wigeze nibura for once nubwo byari umunsi wigeze gushyira ibiryo ku isahani yawe ndonda sana kuko warabyivugira ati yaramfashaga akavuga ati yajyaga nyuhereza amafaranga oya geneti gisetsa nta n'abantu adafasha ntabwo ari Jack wenyine afasha abantu bose arabafasha rwose na ba Jihad arabafasha ba DJ Brian wumvise ko yavuze ko nabo babafasha nanjye yaramfashije nuwo ngo nta bantu adafasha urikumva kandi ikindi noneho nikamubwire she has to mature up agomba gukura akamenya yuko nta muntu uri entitled ku buzima bwe niwe wenyine ku giti cye ariko aracyari umwana ibyo ntabwo arabimenya oya kamona umwana watumutsima se sibyo umwana ujya kuri kamera akamenya kuba yakwinsultinga umuntu bigeze hariya kandi akubwira ko ari byo ngo bimwinjiriza atavuze nyine atagiye kuri kamera ngo ntago yakwinjiza niyo mpamvu nakubwiye ngo reka tubonane tumwicaze noneho tunarebye nibyo twamukorera nyine ibyo twamushingira Jack afite abafana benshi dufite no kuba twavuga ngo duteretse hari nimero ya Jack bamushyirireho tumushingire nimba ari iyo boutique yes ndio mvuga nimba tumushingire nimba ari iyo boutique tumushingire wenda hano gucururiza imbuto kandi Jack yahinduka ibyo ni ibintu nzi neza yes none sibyo bintu byo kuvuga ngo yajya gukina pornography se ninde yakijijaho anyway I don't know wenda bayino I'm so sorry ariko Jack needs help akeneye ubufasha bw'abantu none ibyo bintu tubitangije ryari none hari n'umubyeyi none kaza nkubwiza ukuri urumva Jack nawe hari ukuntu arengera n'ibiki byose hari umubyeyi bita hari umubyeyi bita Mama Tijara Kabendera ni umubyeyi dukunda cyane kandi wubashwe muri iki gihugu ariko nagiye kubona mbona Jack nawe ngo yaramurabuye yaramututse man nge narabibonye ngo nawe ngo yaramurabuye sha urikumva nkuriya mubyeyi ibaze ni ukuri kw'imana urumva rero mbabarira twicaze abantu bose Jack yaba yararabuye bakuru urikumva turebe ukuntu twabisolvinga bino bintu noneho bijye ku murongo ikibazo ndabikora nk'uku nguku mfite ubwoba bwo kwinvolvinga myself into her life ugasanga nanjye arandabuye ngewe nyine abandabura ikibazo nuko ngewe mbikora nk'uku nguku ndimo ndagira ngo tumufashe n'ibiki byose abandi bantu bakongera bakagaruka hirya bakavuga ngo Jesse kwizo wa mipango ngo niwe ngo ninge ngusembura Jack ngo akarabura abantu urumva genda gira ngo tumufashe ntago nashimishwa no ngewe I wasn't happy kubera ko reka umbwira I'll tell you the truth urumva nago ngewe nyishimiye uburyo like nyine it was a repeating snoozer hahandi aza akongera agatuka umuntu noneho wowe cyane cyane unamuzi uzi umutima wa Jonet n'ejo mukamusubiza kuri kamera ewan sha ntabwo ari bo mukamudereka kuri kabyini ntabwo ari bo sheri umva ngewe ibi byose ndimo ndabikora kubera ukuntu nubaha Jonet igisetsa ndamwubaha cyane ni umubyeyi nubaha ni umubyeyi nkunda nubwo wenda nawe rimwe na rimwe hari igihe adakoresha icyo bita conscience agakoresha amarangamutima nyine yo kwihuta cyane mu kuvuga n'ibiki byose agatekereza ko wenda mba ndi tayari kuba wenda Jack ngo yamurabura n'ibiki byose oya ngewe ndagira ngo bino bintu birangire ibi bintu bijye mu mucyo ariko Jack na wafashwe ave muri ibi bintu ni ukuri kw'imana reka nkubwire reka nkwereke
Jay, right? Nikamwereke. Nukubuga ngo, uwe niwe bigirira neza. Sibyo, kubireka. Kuko ntabwo ari byiza. On top of that, ashobora no gukurikiranwa pe. Ashobora no gukurikiranwa n'inzego. Ugasanga noneho, ibaze, noneho hatred, urwango yagira, azi yuko nyirasenge yamufungishije cyangwa se yamushyize. Kandi Janet atemera ko ari nyirasenge. Janet ntabwo abyemera. Kugeza no ntaga byemera nagwereza na audio ye arimo arabihakana rwose ngo bazapi DNA sinzi rero wenda wo kubyumva nanone ariko reka nkwereke sibyo urumva ntabwo njewe byo binabyinjiramo cyane sibyo bera yuko njewe like I told you umwana ntabwo nari muzi sibyo ndakeka ko nawe atarazi atanzi cyangwa atazi ko hari n'icyo dupfana sibyo nge nabimenye mubonye atangiye kuvuga kuri Janet nibwo nahamagaye aba onkle banjye ndababaze se ibintu uyu mwana bimeze gute baransobanurira So nawe ntabwo umwemera se? Nawe ntabwo umwemera? Nini CJ? Ndi kukubwira ko umuntu amunye kuri social media. Ariko nubwo wenda mwa mutanamwemera ariko ni umunyarwanda kazi akeneye help urukumva? Exactly. Urumva? Ibyo ngibyo rwose arabikeneye nk'umunyarwanda kazi akeneye urukundo rw'abantu bose sibyo? In fact akeneye urukundo cyane mbere y'ibindi bintu byose. Urumva akeneye abantu bamuganiriza bamwitaho nimugoroba urumwe mu bantu bakurikiranaga live kuri Instagram ndabizi neza nkaburiya inama Jihad yagendaga muhereza nizo barangirijeho umvise ari inama za kigabo cyangwa ni inama nyine za gitinga ntabwo live nayirangije ariko sibyo Jihad yamubwiraga wumvaga aribyo yumugiki nyumvaga uya njewe mbere aho meruhukira nuko Janet yavugaga nyine asobanura sibyo ntabwo nayirangije niwe ariko se ibyavugiwemo wumvaga kuko ari inama z'abantu bazima naho bavuga ngo ntuza Noelin ngo yavuze ntabwo ibyo nabyumvishe Noelin yavuze ko we bwose ngo ba Jihad bafashakishe pasiporo Jackie namara kubona pasiporo ngo yumvaga ariyo nama se yamugira kandi aribyo nyine nirimo ndakubwira ngo uwo Jihad kuki wumva utamugenera nk'ubutumwa kuri iyo nama nyine bamuhaye Jihad ubutumwa urumva nta butumwa namugenera kubera yuko yakoze umva reka nkwereke byari bikenewe yuko uwo mwana sibyo agira icyo amenya yuko ibintu akora atari byo so biriya bakoreye iyo conclusion uri kumbwira biriya bakoreye uriya mubyeyi ngo ni Janet igisetsa bakamurabura muri zira live nibyo byari bikwiye ntabwo nzi tuvugisha kuri ibintu bamukoreye muri live nayumvaga yose ko bamurabuyemo hariya bakazana Jackie akamwandagaza akagira gute urukumba Janet yagiye kwisobanura bakongera reka mbaze nkubaze uri umuntu ufite feelings nk'umuntu sibyo umuntu agiye hariya akakurabura niba ari whatever urimwe kabiri gatatu sibyo how would you feel Janet ni umuntu nibyo nyine nkubwiye none nibyo nyine ndakubwiye kuba bamuzanye kuri live no kuri ya kuba yakoze live sibyo I think it was for to me it was okay kuko umwana yarakenewe so ni byiza kuba mama Janet gisetse bamurabuye nibyo kumurabura nta nibyo nzi I didn't listen to that part ntabwo mbizi ntabwo ndivuga ibyo ntazi pe kuko ngiye live na ibyo kare oh okay ntabwo mbizi I don't know sinzi uburyo bamurabuyemo byari kuba none kugira icyo mbivugaho Jackie ari kuhagera se ntamurabure none se Jay kumurabura ntabwo it's not a big deal urumva kuko niko wenda ameze sibyo nibyo nakubwiraga ngo akeneye therapy akeneye abantu bamuganiriza naho kuraburana cyane noneho ukarabura n'umuntu ukuruta n'umuntu wigeze kukugirira akamaro mu buzima nubwo byaba ari isaha imwe sibyo ntabwo bikwiye pe rero I cannot say ngo yaba proud y'ibintu ari gukora ntabwo nk'umwana w'umunyarwandakazi nta shema bimuhesheje to be honest yes urumva inama watanga ku rubyiruko ni nk'iyihe magingo ayangaye ngo mubwire
ko ibyo akora ari byiza inama se mana inama nu ntatanga ku rubyiruko nuko you know nu kugira indanga gaciro kamera nu kugira indanga gaciro nk'umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi ibyo tukirinda kirazira bro nuko ngubwiye ibi bintu ari gukora ejo abana be bazabireba. Do you understand? Ejo bazabi kuko reka ngubwire hari ama audio ngiye numvise uwo mwana ni rugoba to be honest. Ese ntuza mama Janet igisetsa we ntago haraho wumva avuga karengera reka nkwereke urumva uwo mwana sinzi gusa cha mwana je njewe hari ibintu numvise nuko itaje no kuri nayo urumva ibintu uwo mwana avuga Beri ntago ikibazo ari cyo narimbajije nta hantu umva uriya mubyeyi Janet igisetsa nawe arengera ku buryo ushobora kuvuga ati hano naho hakwiye gukosorwaho gato kugira ngo yarengereye iki nshuti yanjye yarengereye iki kuba none se reka nkubwiye niba ufashije umuntu sibyo ibyo umufashije njyewe kandi nkubwiye kandi nkubwiye uretse gato nyine nkubwiye sibyo uriya mubyeyi yararengereye wenda kuba yabishyira public ngo njyewe bazapime DNA urukumva bazapime DNA bazagire gute wose uwacu iwacu ntawe uvu havuka usa gutya aho numvise ameze nk'urengereyemo gato aho numvise ameze none se reka nkwerekeje nuko wenda hari ibintu bitatu wenda njyewe ibyo numvise pe ama audios njyewe numvise banyu bamaye ntago turi kuvuga kuri Jackie beri ntago turi kuvuga kuri Jackie turimo turavuga dukosora niba twakosoye hano dukosore n'ahandi sibyo yes nibyo nakubwiraga nkubwi ibyo yavuze kandi nge mfitiye na proof urikumva so nibyo nakubwiye rega before nkubwira yuko nawe ari umuntu ababara cyangwa se yes ibyo nibyo navugaga noneho rero nimba byaramubabaje abantu bagira reactions zitandukanye sibyo nimba wenda yarabonye yuko ufasha aho umwana atari kubwakira nkuko bikwiye cyane ko bivugwa yuko yakoraga ibintu bishoboka byose kugira ngo nyine abe muri society n'abandi bana ko ahantu yabaga kuri uriya mukecuru yabanaga n'abandi bana kandi nabo bimfubye you understand ariko we ahitamo beri uri kujya muri detaye nyinshi cyane none se urashaka ngo ubwire iki turagira ngo turi kuvuga ngo okay yabitewe n'umujinya sibyo ariko mbwire uretse gato nyine umbwire nikuvuze ariko turagira ngo umbwire uti ariko rero niba yaranavuze gutyo nawe akwiye guhindura imvugo sibyo urumva nimba of course umuntu ntagapfa kugira tu wenda yararakaye akoresha we n'imvugo itari nziza ni umuntu sibyo kandi nawe ndakeka ko urumva ndakeka ko nta rundi rwanga afitiye uwo mwana pe nibyo mvuga nayo reka ndamuzi ni umuntu ndimo ndavuga ndamuzi urakunda rubanda ngo yanga amaraso yego turumvikana yego ariko urumva umuntu ni umuntu arakomereka arababara so rero igihari ni uko Janet from today njyewe twavuganye na nyuma ya live urumva she's okay with that girl urumva so umwana we iki gisigaye ni ukugira ngo nawe ahinduke nk'umuntu amenye kubana n'abantu amenye asubire no mu muryango amenye niba hari umuntu yakosereje amenye wenda ngo amusabe imbabazi ariko we kwanza abanze mwebwe muri tayari kumwakira mu muryango noneho mukanamufasha kuki se batamwakira man bamwakira cyane kubera yuko ntabwo sha I don't think we have a bad family pe ariko muzabanza mupimishe DNA sha rero man je ndikurishya mu bintu rero nje nakubwiye ngo uwo mwana namumenye kuri social media nakuze ntamuzi nawe ndakeka yuko atananzi urumva ariko nje namenye yuko ari uwo muri famiye ari uko mbonye atangiye kwataka Janet so there's no way I'm going to say ngo ajye gukora DNA sinzi uko yavutse sinzi aho yavukiye sinzi nabamuhemukiye pe kuri njyewe ntabwo I don't think I can do that kuko nta kintu muziho cyane je yego so uza kuza kuganiriza uriya mubyeyi urikumva
umubwire ko ni munamushuti wanjye bamwita Janet yisetsa Canada, umubwire ko tumukunda kandi rwose kandi tumwubaha nk'umubyeyi. Aje man ariko je baretse gato beri baretse gato manje nivugire baretse gato manje nivugire ibi ndimo ndavuga ndi kuri kamera ibi ndi kuvuga ndi kuri kamera kuri live na Garissa gukomeza uriya mubyeyi rwose nk'ukuri kubivuga nk'ukomeza mumushyira mu majwi kabisa nabwo ari sawa je nge ni mushuti wanjye urikumva nago umuntu ari inshuti yawe sibyo ari inshuti yawe nago nibura wari gukora ikiganiro kimwe wakumva bimeze kuri iki mana ngewe rero kanza nkubwiza ukuri Benindo ukuntu nteye sibyo ngiye kuri nteye nkora ibishoboka byose urikumva umuntu ukeneye ubuvugizi cyangwa ukeneye ubufasha agafashwa sibyo buriya rero uzi ubuvugizi wari kumuha icyo gihe kuri cya kiganiro cya mbere ara niho wari kumushyira ku ruhande inde mama Janet bombi kuko bombi ni inshuti zawe like you say sibyo ukabaganiriza ukabwira uti mana yanjye kuko abantu twe tureba ibiganiro nitwe nyine tugira shock of our lives sibyo hari ikintu ubona ukavuga uti mana yanjye ibi bintu se bibaho ariko reka nkubwire reka dukore igishoboka sibyo dukore dufashe Jack nicyo kibanze sibyo noneho kuva wowe namubwiye ati tayari rwose turi tayari kumwakira mu muryango n'ubundi kuko ntago twamuciye umva je ntago je mpagarariye umuryango wacu eh nduwa ngo mwaramuciye ntago ndi umuvugizi urumva mwaramuciye gusa impamvu mbivuze nuko umpamagaye ukabimbazaho sibyo ntagusobanura uko bimeze ariko ntabwo ndi bugende ngo mbwire aba cyane nk'aho yabaga cyangwa se abamuzi kundusha ngo mbavuge okay fine wowe wenyine guhinduka kwe niko kwatuma yakirwa do you understand ibyo ndabyita ngiye guhinduka kwe bindagize binshinga nari bipe urumva murakoze cyane n'umwana mwiza nta I mean I don't think uwo mwana rwose yarenze ihaniro. I don't think so. Oya Jackie no mukoga mwiza cyane. Ndere ngiye no kuzana mushingira umuhungu wanjye bita Patrick. Uzanumire mu bukwe ba. Beri, kabe wonetse nkomeza ikiganiro ariko we turi kumwe. Okay, my dear. So, ako buri yo wahamagara Jackie ho gato tukumva. Ariko mpamagara ho gato cyane muzi tanga we ndagire nangi ndekireho twisoreza. Bose bazi muhamagara umukoga wanjye Jackie ako mu gitondo muhamagara kuraburi. Oye iyibeshya akabikora nahita murabura nange ni kuba nge nge nge. Ari tabase sha none anga ko washobora kuba yari ni atanya. Genze bite Jack ko tita telefone urora. Nagari mari ta telefone. Sizi ko byaje. Tanga yite. Jewe ko numvyumva. Nekereza ko ibintu bya Jack n'uyu mugore uyu mubyeyi. Umari ku mugore se byose kimwe mubyeyi umudamu cyatugira kugira n'umubyeyi nabyo nakina bitwaye nekeza ko nyiranga ari mu dukoye kureka nko twaretse yayago bitewe nuko kuva natangira kumva ikiganiro cya mbere Jack abivugaho umva ko ari ibintu biri mu rujijo Jack yaravuga ati umuntu yaramfashaga nyuma za kubireka n'ibiki n'ibiki n'urwango n'iki niho byavuye undi akavuga ati ngewe uwo muntu simuzi n'asano dufitanye ukibaza ukuntu yafashaga umuntu badafite isano ese n'umwana ye yaratoraguye bareraga yamufashaga mu buhe buryo ukumva nawe arasa n'ahaje mu rujijo ko kumva ko umuntu yafashaga umuntu ariko uyu munsi none akaba abona asano dufitanye bazakoresha DNA wakibaza ngo icyo gihe yamufashaga nkande nk'iki Jack nanone ikindi kintu akwiye kumenya ni uko imiryango yose ihari ntagaruka ifashanye ushobora no gusanga rwose ari umuntu udukurikiye ushobora kuba afite n'ubushobozi ariko ari muri famiye adafasha kandi ugasanga ari umuntu muri famiye nabo bashatse ubuzima nicyo kintu wari ukomojeho uvuga ngo ni umwana Belinda aravuga ngo umuntu mbona ujya kuri kamera akavuga ibintu bimeze kuriya si umuntu nawe utakwishakira ubuzima ku buryo akomeza kudipendinga kuri iyo famiye avuga ko itamufashije kuba iyo umuntu niba atagwaye agaciro we kihe
nibwo uzabukoze ibintu byiza so ngatekereza ko nyirango ino nkuru irimo amabanga hagati yabo babombi baziranyeho yaba uyu mubyeyi yaba na Jackie nekeza ko hari ibindi bintu bahuriyeho bitandukanye n'ibyo twumva mu itangazamakuru twazabikoze mu nkuru y'ubutaha none tumaze gukora ubucukumbuzi bwa nyabwo nicyo nekereza hanyuma ikindi wenda dusoza sinjye nemera ijambo rivuga ngo umuntu bamubwiye ngo azarabura umuntu biriya ngwire ningo yabwiye Skytungo arabura umuntu urabiye usinyamyemera nekeza ko umuntu n'abari gitama mbuga nibyo nangiye kuvuga umuntu afite imyaka y'ubukuru naruhinja dushyira kuri YouTube n'ayo mpamvu minja YouTube itazemera bisaba ko azana n'umubyeyi umuntu abari mukuru afite ubwenge atansiyo kuvuga ngo Jay ngo yaje ngo aragushuka ngo urabura umuntu niba arimo kuguprovoka mukwepe none se n'abantu ujye ucomeka mutuntu bakagukwepa uzagutereka umuntu kuri kabyinda akagukwepa ibyo ni ibintu bibaho cyane nekeza ko n'abantu baza gukora ibiganiro nabo babanze kwitwararika kumenya ngo umuntu wamugana ibintu uje kubwira abantu wowe nubwo waba wabwiwe siwe biri bugireho ingaruka ko tugarutse nko kuri ibyane bya Irene bisikayitubirukankanye muri nda byaba yari amubwiye cyatari amubwiye yari yiryamiye bareba wowe wavuze ibintu ntabwo avuga ngo umuntu ngo yagutayema akantu reka twisoreze dushimire abakire yego ushimira abakire twisore abakire twongera gushimira kandi tukanifuriza kugira ibihe byiza harimo abitwa Legend Hotel ahangana niho hantu honyine ho kuryama karuhuka cyane rwose kandi kubiciro byiza cyane biri affordable kuri buri muntu wese ushobora kuryama na rusaku na kiyano heza twongera kwibwira abantu bakeneye ibibanza byamake cyane ibibanza bitarengeje miliyoni 3 muhamagare abitwa Marshal Rio Estate mu gihugu hose bafite ibibanza kandi bya make ya by'imiturire yego rwose utazayoba ugasanga umuntu akugurishije ikibanza ushaka kubaka bikanjye ahantu h'ubucuruzi yego rwose twongera kubwira none abantu cyane cyane aba diaspora bakenera gukodesha mu modoka meza cyane aba diaspora bakeneye ama apartment meza cyane yo guturamo twongera kubabwira ko rwose ama apartment meza cyane muri uyu mujyi wa Kigali cyane yose mwayasanga kuri Fido Car Rental bakodesha amamodoka bakagukodesha amapartema yemwe na za apartema zifite za piscine baraziguhereza Fido Car Rental nibo bonyine bafite apartema zihendutse kandi z'abasirimu kuko ubundi nibo ba mbere mu gihugu bacumbikira n'abazungu niho hantu hizewe uba ufite umutekano kandi utuje cyane ukizera ko iyo serivisi uhawe ari nama babita Fido Car Rental. Fido Car Rental yes nongera kubwira abantu bashaka gutembera mu gihe wageze hano mu gihugu cy'u Rwanda ushaka gutembera muri parike ya Kagera ushaka gutembera hehe hose ntuzibagirwa guhamagara abantu bita Savitours. Yego Savitours nibo ba mbere hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bagufasha gutembera ahantu hose mu modoka nziza cyane za gisirimu kandi imodoka igenda inahumura papa izindi modoka abantu bagenda mugasanga imodoka kumva wabuze umwuka cyangwa irimo ahumura ibiryo by'ingurube so ni ukuvuga ngo Savitours bagutwara mu buryo bwiza cyane ukeneye kandi kugura amatike y'indege baba bafite amatike y'indege ahendutse cyane baba bagira muri system aho ngo wowe hari itariki ari amatariki tuba tuzi meza ugura itike itaguhenze yego ko bayana kugura itike ku bantu tuba twaragiye mu ndege ari ukuntu hari amatariki uguriramo ugasanga atike irahenze rero abo bakubwiye bati rero aya matariki ujya yarike ahubwo hari iminsi uzabitiremo abagenzi benshi niba wagura amatike nicyo savi gufasha hamagara abantu bo muri Savitours bagufasha no gukora ingendo zo hanze baragufasha transporta bakakujyana hehe kujya gutembera ahantu hose ushaka kujya gutembera nongera none kubwira abantu mwoka byaramwe ejo bundi ahangaha tariki ya mbere z'ukwezi kwa kangahe dufite igitaramo cya Sheba tariki zingahe bivuga cyane mu kwezi kwa munani yes so dufite igitaramo cya Sheba abantu bakeneye amatike ya make ya matebo ya VIP ndaza kuza kubasigira nimero ahangaha mushobora guhamagara kugira ngo mutangire mu booking hasano urabona itariki y'igitaramo uwo munsi shaho hazaba hahiye we tuburi bitandukanye yes nongera none kubwira abantu badukurikira 5 kwa 5 nabo mbabwira nti rwose mwoka byaramwe kasukuri kode turimo turafasha abahanzi nibyo nagiye kuvuga urumva aba urubyiruko rukeneye gukora indirimbo kandi zikagira promotion iri furu nyuma yuko dusanze abantu bafite imana ari benshi kandi badafashwa niyo mpamvu twazanye iyo kasukuri kode katagamije inyungu zacu bwite ahubwo kugira dukomeze duteze imbere urubyiruko ku mafaranga make cyane none si ubuntu ntabwo ari ubuntu kumuriro nanone ushaka gukora indirimbo nziza ifite ireme kandi ikabona na promosiyo ku maradiyo yose yo mu gihugu ndetse n'amateleviziyo yose yo mu gihugu ndetse no hanze yacyo wowe duhamagare ubundi twikorere gahunda y'umuziki cyane cyane n'abandi bantu ufite wa mujene witwa Eugene noneho naje gukora research mu inkuru ze ku gihe n'izindi nsanga n'umwe mu bantu bafite ama award muri ibi bintu byitwa imisatsi Eugene 2022 afite award witwa best hairstylist
urumva niwe wa mbere ubikora neza cyane ikindi kandi naje kumenya nuko arukuntu umugena bafite ubukwe akarara ngo yicaye kugira ngo umusatsi we ngo utaza ngo kwitsindagira akura umusatsi mu buryo uryama mu gitondo kajya mu bukwe bwawe cyangwa kajya mu murenge wawe umeze neza cyane ikindi kandi numwe mu bantu next part yes yabaye muguke kuko muri bino no nyuma yo kwa asukira abantu imisatsi asigana byigisha mative ni impuguke ni impuguke atanga amasertifika yemewe na ya tivet yemewe kugisha kujyana ukagipoza ukabona akazi Patrick rero turaza gushira nimero za yego Patrick rero uranaje gutembera muri no mugi wa Kigali wose ndetse no hanze yaho muri iki gihugu cy'u Rwanda hose ndatembera nsanga ibigo byigisha gutwara imodoka cyangwa se byigisha n'indimi ari scam ariko nza kubona mbona ahantu bita muri Action Driving School urahano Action Driving School ukuntu hitwa hitwa muri korari kora rimwe nuko ngo iryo iyo ngire Action Driving School ni ryo ryanditse register ariko ubundi zina twabamenyeho ni muri kora rimwe nuko ngo ni hahantu ujya gukora permit ukaza ubize nuko ngo ujya gukora permit waguze ikinyabiziga yes kuko nuko ngo uvaye witwaye nuko ngo muri Action Driving School barihuta cyane ikindi kintu nange kukubwira Patrick utaruzi ibi bintu bindi ngo byo kuvuga ngo abantu ngo bajyana abantu hanze ngabantu ngo bagira byajemo n'ubujura ni scam ariko barya amafaranga niba bajyana yes ariko naje kuvumbura ahantu hazima abantu muri global linked service education bakorera ngo hehe nyamirambo muri global service linked education bagufasha kujya kwiga hanze nyuma yo kubona ko kujya kwiga hari igihura n'akazi bagufasha no kubona imirimo urakoze nukuvuga ngo rwose ntihazagira umuntu uvuga ngo nitwamurabuye rwose nujya handi hataraho bakakurya amafaranga yawe kanjye utagiye uzaturenganye niko bimeze nongera bagiye 40 Canada niko bimeze nongera kubwira none abantu baza mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bakenera kuryama ahantu heza cyane hameze neza cyane rwose mwokabyaramwe nimuzabure guhamagara abantu muri B&B Mountain View babafashe kugira ngo mubone ahantu mwirambika hameze neza cyane heza tuje yaragakirimakeza umukire byose murenge oya byose muri toto afite mu ruhare byose murenge we ni ibindi bindi twongera kwibutsa abantu kuza gukora subscribe kuri Philibu 250 ubundi rwose twigurukire gakika ariko rero wa mwari nawe twapfa kumunyurizamo no kumwe mu bari ba boutique uyu nguyu numwe mu bari bafite ikintu kitwa imyambarire naba bari bose mubona bambara neza biva kwari muri ya boutique akorera he akorera muri chic akorera muri chic nimero ze ni 0786 5056 0056 56 akorera chic building muri floor ya kabiri B005D aye nguyu numwe mu bari bacimaka uteye neza cyane ateye neza aya ni igikoko yacimaka ikindi rero turasoza Patrick ya kumusozo nuko naratembereye ahantu hose muri icyo gihugu cy'u Rwanda kajya nshaka akantu ko kunywa kameze neza nk'akabura ariko baza kugira ababinyweye bavugukana za hanga bavugana za hanga vano ugasanga no mukanwa barimo baranuka nk'imisozi nza kuvumbura akantu kameze neza kagisiri nza kuvumbura akantu kameze neza cyane buriya ngo United Gene kinywaji safi bane barakubwira ngo noneho hari iyo bazinye yitwa fimbo afite n'indi bita ngo American oya no kuvuga ngo tekereza abantu tekereza nawe inzoga mugisha Benjamin yamamaza the Ben yes uziko yave simwe inzoga ariko fimbo yo ndayigerageza oya fimbo ni sawa cyane ni igikoko cyane yes ngaye nguko rero iyi ni Kasuku Media TV twibutse n'abantu ko kandi abo tuba tuvuze nundi twakongeramo nabandi nimero ziba ziriho hano kuri kabyindi ziba ziteretseho iyo nimero yihamagara ukayibwira ibikorwa byawe tukabibwira abantu ni vuba no kuvuga ngo dufite ubushobozi bwo gukora ikiganiro cyo kubwira abantu gusa ibyo abantu bakora niko bimeze dufite website ibikora uretse n'izi social media dukoresha yaba Instagram yaba hehe ibi byose tuvuga wanabisanga no kuri website yacu ni kasukumedia.com asante sana naho ngaho rero rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa mungu w'abanyarwanda je twizwa mpanga icyo gire mu nguba mukore subscribe cyangwa mururere